Turabasuhuje cyane bakunzi ba Kwizera TV Show. Nizere ko mumeze neza aho muri hagiye hatandukanye, ibintu mumeze neza, muri amahoro. Natwe twaje twiteretse nanone, tumeze neza, turashima Imana, ndetse mu mikino nabwo tumeze neza. Abantu bari mu burengerazuba ndasuhuza, abantu bari mu karere ka Nyamasheke na Rusizi, abantu bari mu majyepfo ndasuhuza, abantu bari mu karere ka Nyaruguru na Nyamagabe, abantu bari mu majyaruguru ndasuhuza, abantu bari i Musanze, Burera, abantu bari mu mujyi wa Kigali ndasuhuza, abantu bari mu ntara y'Iburasirazuba, Nyagatare, iyo ndabasuhuje. Kumanuka hano hirya za Bugesera hafi ya Kigali, mwebwe mutuye mu murwa, mwebwe muri mu murwa, nizere ko mumeze neza. Abantu bari muri East Africa, abantu bari i Bwotamasimbu za Buraya, aba diaspora ndabasuhuje cyane, nizere ko mumeze neza, nizere ko ibintu ari amahoro. Sasa twebwe ahangaha twiyemeje kuvuga imikino, si imikino gusa, muri iyi minsi turimo turavuga imikino, ariko si mu mikino gusa, hari na entertainment, showbiz, nayo tuzajya tuza tudondoshe, tukubite, tubangura, tugenda. Niko ibintu bihagaze, niko ibintu bimeze. Nizere ko aho muri mumeze fresh, muhumeka neza. Hanyuma tugiye kuvuga kuri Rayon Sport gatoya, tuvuge kuri APR gatoya, ubundi dusoze. Ni gato cyane tugiye kuvuga. Umunsi w'ejo saa 12 ku Mahoro, twese tuhahurire, twese tuzabe duhari ku Mahoro. Umuhuro ni ku Mahoro, stade nziza, stade ikeye, stade 245,000, stade isakaye ahantu hose, nta kunyagirwa, nta ibintu bimeze fresh. Gato tuvuge kuri Rayon Sport gatoya, cyangwa tuvuge kuri Rayon Sport gatoya. Rayon Sport muri iyi minsi imeze neza, tubetse ko ifite abayobozi bashyashya, ifite abaterankunga bamaze kuyiha hafi miliyoni 60 hafi na mbere y'uko umukino derby itangira. Ni ikirarane kigiye gukinwa ku munsi w'ejo, APR na Rayon zahuye. Abantu baba bari kubivugaho bitandukanye, abantu baba bari kubivugaho mu buryo butandukanye. Abafana baba barimo barahiga, aba Rayon barimo barahiga, aba APR barimo barahiga, ndetse n'abakunzi b'umukino nabwo barimo baraza bavuga bati: "APR na Rayon bimeze bite?" Nta wundi mukino uba uri hari, ni derby de Mille Collines, Thousand Hills, imisozi igihumbi. Aba Rayon rero murimo murahiga cyane, muvuga muti: "Ejo ni ugukubita APR." APR ikavuga ati: "Ejo ni ugukubita Rayon." Ye nibyo, ejo muzigaragaza saa 12, tuzabareba, tuzareba ikipe izidagadura, tuzareba ikipe iza Rayon Sport yegeze gukubita APR ibitego 5 ku bitego 2, ariko na APR yageze kuyikubita 4-0. Birumvikana neza cyane ko muri amakipe akomeye, ni amakipe akaze. Rayon Sport iravuga ati: "Twe bafana benshi." APR ikavuga tuti: "Natwe turi abafana benshi." Ariko se turaza kubareba umunsi w'ejo, turareba muri 17, mu 10 turareba. Nuko ubu ngubu sinzi nimba hagihari, ariko turaza kureba ahantu hazaba hicaye abafana benshi. Ubururu n'umweru muzaba mwamanutse mwakiriye nyamukandagira, umukara n'umweru. Ejo bizaba ari ibicika, abasifuzi bigaragaza. Umunsi w'ejo muzasifure neza, apana kuzana bya bindi byanyu. Abasifuzi, umunsi w'ejo muzasifure neza, muzigaragaze. Umusifuzi yasifuye neza aba yagiye ku itara. Abatoza ni ukwigaragaza. Umutoza watsinzwe rimwe na rimwe aranirukanwa, nta mikino. Twagiye tubabona bagenda birukanwa, amaze gukubitwa arirukanwa. Umusifuzi tubagarukeho, musifure neza iriya match, ntazagire umuntu uzagenda avuga ati umusifuzi, umusifuzi, umusifuzi." Hoya, ntazitwaze abasifuzi, ntagire ikipe izitwaza abasifuzi. Ahubwo umutoza nawe uzashyiremo, abatoza muzashyiremo abakinnyi ba nyabo. Abayobozi b'amakipe muzaba muhari, état-major ya Rayon Sport izaba ihari. Abajenerali ba APR FC bazaba bahari, bazaba bicaye bari kureba, n'abazaba bataje ku kibuga tuzaba duhanze amaso kuri écran, nta kindi kivugwa. Match na Rayon na APR ni akasamutwe, ni umuriro, ni fire. Na iwanyu murimo murayiganira mute? 11 bashobora kubanzamo hagati ku mpande zombi, 11 bashobora bahuje, muze kubatanga hano muri comment hasi. Tubibutsa gukora subscribe, share and comment, ni iby'ingenzi. Hashize imyaka 30 aya makipe ahura, nyuma y'uko APR mu 1993 aribwo yari ishinzwe, Rayon Sport imaze imyaka 58 ishinzwe. APR yatwara igikombe cya shampiyona cya mbere muri 95, ifatiraho 96, igenda itwara abakinnyi ba Rayon. Rayon Sport iravuga ati: "Ibi ntibishoboka, iyi kipe ije vuba, ije ejo bundi." Biba bitangiye ihangana gutyo. Kuva APR na Rayon byatangira guhura, nta kipe, ntabwo birahura mu mukino wa gicuti. Sinzi ko noneho muri iyi myaka bizanahura. Hoya, APR na Rayon ntibirahura mu mukino n'uyu n'umwe wa gicuti. Ni mu bikombe, igikombe cy'Amahoro, igikombe cya shampiyona. Rayon imaze gutwara ibikombe icyenda bya shampiyona byonyine. Atarako yaraje irivanga iragitwara muri iyi myaka hafi 30 muhura mwebwe. Atarako iraza irivanga iragitwara. Rero niyo imaze gutsinda ibitego byinshi, imaze gutsinda ibitego byinshi mu mukino umwe. Rayon Sport ihura na APR bwa mbere bihura, yayikubise 5-2. Rayon Sport ifata APR ikubita 5-2. 1997 iragaruka yikubita 5-2. 2001 ku itariki 18 Kanama, Rayon ikubita 4-1. Tubibutsa yuko APR nayo hari igihe yayikubitaga 4-0. Shampiyona ya 2013, 2014, hari APR yayikubise 4, abareyo bagenderwa uw'abareyo. APR itaha ivuga ati: "Kabisa ahangaha nkubise ikipe." Amatike mutangire mu ari hafi kurangira, aho bigeze ubu ari hafi kurangira amatike. Mperuka imibare ivuga ko bamaze kugera hafi mu 4300 by'amatike bya stade, hari aburi 2000, ubu nabyo biri hafi. Uyu munsi birarara bishyizweho akadomo. Umunsi w'ejo sasa utaguze tike, tukajya ku ma écran yacu, tukajya ku maradiyo, tukajya kumva derby ejo. Ni karibu muzaze turebe derby, tuzaze dukurikirane umukino wa mbere mu gihugu, Rayon Sport na APR FC, amakipe ameze neza, amakipe yitwara neza mu Rwanda, amwe mu makipe asohokera igihugu. Rayon Sport ikakomanga mu gatuza ikavuga ati: "Wowe APR ntawe wageze kure, nitwe twageze kure mu gusohokera igihugu." Ibyo ngibyo akaba ari byo babwira APR: "Mwebwe indege yanyu ihora yaka, ntijya izima." APR muri uyu mwaka, muri iyi saison, i saison ya kabiri ifite abanyamahanga, turaje turebe abataka ba APR, turaje turebe abataka ba Rayon. Rayon ifite Faringani, Faringani umwataka ukomeye cyane wa Rayon. APR ikavuga ati: "Natwe ariko dufite." Défense nziza, Clement, Aliou Siwane, dufite abakinnyi beza, dufite kapitene Claude, dufite mu izamu Pavelh Ndzila, dufite kuri kabiri Kagege, dufite Dauda, dufite Lamine Bah, dufite Taddeo Lwanga, dufite Mugisha Gilbert, dufite Muzungu, dufite Froduard kuri gatandatu abameze nabi. Ti muraza ejo muzaze tubundane. Rayon ikavuga tuti ariko Muhire Kevin, Muhire Kevin arahari cyane. Rayon ni ifite attaque nziza, bafana ba APR mu byumve, ifite attaque nziza. Turabitse gukora subscribe, share and comment. Turabakunda, ni iby'igiciro kubagira, ni iby'igiciro kuba tubafite umuryango mugari wa siporo. Tukaba turimo turavuga gatoya gato cyane kuri Rayon na APR, umukino uzaba ejo ku itariki 7. Tubabwira ngo amatike yoyo 98% yarangiye. Aho tuvugira ubu ngubu, tukaba turimo turavuga mu mikino mike bamaze guhura, tukaba turimo turavuga abataka mufite, tukaba turimo turavuga kuri ibyo byose. Umunsi w'ejo muzigaragaza, umunsi w'ejo muzaze tubundane, muzaze mubundane, abafana mwigaragaze, abafana muzaze muri benshi kandi muzaze mufane kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma, apana gufana igitego. Abatoza muzitware neza, abasifuzi mwitware neza. Nibyo twari tuje kuvuga. Kwizera TV Show, tuvuga imikino, tukavuga entertainment, tukavuga filimi, tukavuga showbiz muri rusange. Nibwo bigitangira ahangaha. Turabashimiye kuba mudukurikira. Share, comment and like ni iby'ingenzi, mukatwereka ko muri kumwe natwe. Hasta la vista.